barazana kanyanga kubera ko nta muntu buryo n'umuntu wese ucuruza ni bibi nuko babifite umuguzi kintu cyose kigurwa kiracuruzwa niyo cyaba ari kibi niyo cyaba ari cyiza kanyanga kaba kanyanga bene ubundi ugasanga bafashe abantu baraho bafite byinshi bakeneye uvuga uti noneho niwe byo bazana ugasanga tons and tons z'ibintu bya hari chemicals zitwika abantu ufite n'ikibazo nabwo nanze ko muri RPF twakigira abantu batwika imibiri yabo kugira ngo base nk'abazungu kandi biri dangerous bira ni herese njye mbisoma berekana ko bitera abantu indwara zitanoroshye ugasanga nibyo barimo bara ukagira ngo wenda bazanye isabune cyangwa bazanye amata y'abana cyangwa bazanye bikoreye ibintu ariko ubwo nuvuga ngo hano hari consumers ubu priority ikaba kwitukuza ariko rero hari abagira ibyago bashaka kwitukuza bakaba umuhondo bakaba icyatsi kibisi bakaba ugasanga umuntu asigaye asa n'umukororombya kandi ubwo urakoresha ibintu bibi ibyo se nabyo ni RPF ibyo nabyo ni imbaraga dukoresha muri ibyo amafaranga dukoresha muri ibyo yadufashije gukemura ibindi ndavuga n'abantu ku giti cyabo RPF ubundi inatubwira no kuba ntimukiyange uko muri hariho ibintu byongera ukuri bikarushaho kuba byiza bikarushaho kuba mwiza birahari nabyo ariko bitaguteye ibindi bibazo kuba kugera ku rwego dukwiriye kuba uko turi tukaba denzaho ariko binyuze mu nzira ubundi RPF ibyo yarabyigishaga niyo philosophy ya RPF niyo ideology ya RPF ni ukuba erega niyo muba muvuga dignity muvuga n'ibyo kwemera ukuri ahubwo ukakugera kwiza kurusha kuko birashoboka buriya iyo dusukura mago yacu hariho hose ubusukura ikintu kiri aho kiriho ukigira cyiza kurusha uko kimeze n'umuntu rero ashobora kuba atyo ashobora kwisukura ukaba byiza birenze uko wari umeze ariko ugomba no kugira aho ugarukira twagiye rero dukemura ibyo bibazo by'abaturanyi navugaga muri iyi minsi ngira ngo murabibona ariko hari isomo nize igihe
twari dufitanye ibibazo n'abandi bantu nabo twakemuye ibibazo bigenda neza. Muribuka kera dufitanye ibibazo n'ibihugu bimwe byo mu Burayi, rwose duhangana nabyo ndetse byaje kuvamo nyine igisubizo. Ariko wabonaga abantu bamwe baraho baraye bari bugende bari buhunge urwo rugamba batarwifuza, ndetse bakumva ngo hari akantu kakozwe. Ubwo ariko kandi byose turabisobanura buri munsi, turayote ntabwo ari ukuvuga ngo hari ibyo batari bazi cyangwa icyo, ariko ukabona ukabona baraye bari buhunge bari buve ku rugamba bakagenda, ndetse haba havuze akantu kamwe gusaka ukabona abantu biruhukije bigasa nk'umuntu wari urambiwe cyangwa wari ufunzwe. Iyo umurekuye ashobora no guhitana urukuta agenda. Rero mujye rwose mumbabarire, mujye mu niha gaciro, ntimugase nk'aho uri ku rugamba, uri ku rugamba ucisha amacyo ugategura ugahangana ukamenya uko ubigenza. Naho kubura aho ushukuye abantu bakugarura ushaka kugenda, naho ujya ntibagushaka, ariko urashaka ku ntabwo ubwo uri ku rugamba waruvuyeho kera, ahubwo uri kuri ruriya ruhande rundi. Ariko umuntu wiyubaha, umuntu umenya icyo ashaka, wamenya no kugiharanira, washaka no kugiharanira, banyuze ibintu mu buryo kuko u Rwanda wowe nanjye dufite icyo turi cyo, tutagomba kuvaho kubana tukabana, ukanyumva nkakumva, wankorera wangirira neza nkakugirira neza, byose hari ikibazo kirimo. Ariko umuntu kugushaka kukugira igikoresho cye cyangwa inyungu ye, erega wowe ukaviramo ukabyemera, ntabwo ari RPF. Nta nubwo ari u Rwanda, ubundi Abanyarwanda nzi ko ibyo mvuga ariko bakwiye ko bameze, ariko bameze ubundi Abanyarwanda baharanira kwigira, bashaka kwigira, bikaba bike bike byiza bike byabo, hanyuma intambara ikaba kubyongera kubitubura kugira ngo tugire byinshi byiza, ntibikomeze ari bike byiza, bikaba byinshi byiza. Ibintu biragenda neza rero mugereranije ari hano mu gihugu, ari hanyuma hari aho dufite abasore n'inkumi, abana banyu, abavandimwe banyu bari muri za misiyo hirya no hino, Mozambique, Central African Republic, hari n'ahandi nk'ahabiri agiye kuza. Ariko byose ni bijyanye n'imyumvire yacu n'imikorere yacu nk'igihugu, kandi birimo n'inyungu nyinshi, ahubwo nuko mwinanirwa gusa. Naho ubundi harimo inyungu z'ubuhahirane, z'imikoranire itandukanye byungukira Abanyarwanda, twirirwa tubwira abikorera bacu nabo
bagira intege nkeya kwikorera babifashe literari bivuze ngo kwikorera ni nko kwireba gusa wowe ku giti cyawe ngira ngo kwikorera ubundi byashaka kuvuga ni abikora ni private sector. Yes, private sector ubundi abantu barakora urikorera nyine kuko ni wowe inyungu zigeraho ariko burya inyungu ziboneka kubera ko hari ibyo wagejeje ku bandi iyo yari byinshi nibwo wunguka abikorera bacu rero ntimugafate inyungu ntoya ku giti cyawe gusa ibindi by'uko hari wabitubura cyangwa wabigeza ku bandi bantu ngo bibungukire nabo ukagarukiraho ibyo nahoze mvuga kare ni nka ibintu bimwe binakorerwa hano bitageraga ku mipaka kuki ubikora atatekereza kuvuga ngo ntabwo isoko ryanjye ari muri uwo mujyi gusa isoko ryanjye rikwiye kuba mu gihugu hose kuye no kubigeza mu yindi mijyi bitwara Musanze nkabitwara Huye nkabitwara Rubavu nkabitwara Karongi nkabitwara Nyagatare nkabitwara ahantu hose kuki wavuga ngo yewe ndakorera hano gusa mu mujyi ukwiye kuba utekereza utyo niyo mpamvu rero ibintu bitanageragayo kandi muri aha ngaha mufite ibyo mucuruza ibyo rero byo gukorana n'ibindi bihugu mu buryo dukorana bifitemo amahirwe menshi mukwiriye kuyahagurukira mukayavanamo inyungu hari n'igihugu kinini cy'igituranyi duturanye nacyo amajyaruguru burengerazuba majyepfo burasirazuba bose ni abaturanyi tugomba kubana nabo neza tukahahirana hanyuma noneho rero imipaka urumva ko yagutse Mozambique ari Central Africa ejo Benin ejo ahandi gutyo ariko kubera ko hari ubushobozi twagiye twiyubakamo bushobora gufasha ibyo bihugu dukoranye nabyo neza ejo bundi Congo Brazzaville bityo aho kugira ngo muhunge mujya I Burayi kujya ku babahanya na amadorari ijana buri kwezi cyangwa nibyo mushobora kuyakorera hano mu minsi iri imbere tuzagira inama nini cyane hano y'umuryango wa Commonwealth ibihugu 55 cyangwa 5 cyangwa iki hano tuzaba dufite abantu benshi cyane harimo n'ibikomangoma ntabwo wapfa kujya hariho hose ariko bazaza hano ubwo rero tuba twiteguye kubakira kandi kubakira neza ariko nabyo reka mbanze mbanenge muzabakira mute muzabakira dufite amahoteli meza dufite byiza ariko mwe ntimuyageramo ayo mahoteli muyajyamo amahoteli yanyu mujya muyageramo murayazi muyageramo muyasangamo iki
Muyasanga miki ni mureke tuvuge tuvugisha ukuri. Imikorere yanyu yo muri ayo mahoteli services zirimo nimwe mwenyine abanyarwanda mushobora kubyemera mukabana nabyo nta wundi muntu wabyemera nimwe gusa ubwo nabyo ni ikibazo gikomeye ni ikibazo ubwo ndabivuga ni ikibazo gikomeye kandi mwanze guhindura tubivuze nabyo imyaka myinshi serivisi zo mu mahoteli yanyu ni mwebwe abanyarwanda gusa n'amaresitora ni mwe gusa mushobora kubyemera mukabana nabyo bigasa nkaho nta kibazo gihari bagiye kubamenya rero bazaza ari benshi bagiye kubamenya je hari ubwo njya muri ayo mahoteli ejo bundi hari aho natwaye umushyitsi umuyobozi w'igihugu wari wagendeye hano ariko ngira ibyago rero kuko ndabibona bikanyica nkapfa nyine ariko mwe nigeze kubaha urugero kera twagize inama ya National Dialogue ni turi mu nteko baraza ubwo batumiye abantu benshi nk'uku hanyuma barangije batuzanira rero lunch dufate ifunguro haje za ambulance zitunda abantu zibatwara bari hano murabyibuka bari bahari murabyibuka biriya se ubisobanura ute erega njye wagombye erega kuzamura ijwi nkabaza n'abandi ariko ubanza harimo n'abayobozi icyo gihe batwaye erega sinzi niba mubyibuka hari abayobozi b'inzego nkuru batwaye mu bitaro bazize ibyo bamaze kugaburirwa ariko kuri abo ngabo nk'abayobozi nkamwe byababayeho rwose amuhape ariko barimo byanabagaho gusa ntibibe ku bandi bantu kuko ubwo rega bo baraho bari biteguye kwishyura gusa cyangwa bari banishyuye ariko bwacya mukajya aho ngaho babazaniye ibyo byabishe mugasubirayo ukongera ukarya wavayo ukongera ugasubira mu bitaro wishyuye no complaint nothing okay nta wuvuga ni ibintu kuri mwe bisanzwe cyangwa ukinjira ahantu ikamara isaha yose umuntu akaza aho kubaza urashaka iki ukamubwira akagenda yamara isaha akagaruka harya washakaga iki wavuze gushaka iki akabaza undi hanyuma wowe harya wari wambwiye ngo iki ubwo umaze isaha wicaye aho ngaho ukamusubiza nuko ukongera ukahamara indi saha bakaza bakaguha bakakuzanira rero noneho ibintu ubusa ariko bubi
akakuzanira ku isahani akakuzanira ubusa ariko nabyo wa erege ibimbabwira ndabibabwira huko hari inama twigeze kugira hano nayo yazanye abantu benshi muri aba ba ministri bari baraho bari baherekeje bagenzi babo na za delegations zirimo aba perezida babagejeje ku airport bataha delegations nk'ebyiri eshatu zitandukanye zigenda zibwira abari babaherekeje ariko ngo u Rwanda twarukunze kweri uziko nta gihugu turabona kimeze nk'u Rwanda ngo ariko ntibikagere kugufungura babibwiye aba baminisitiri bamwe baraha ntibikagere kugufungura bibi bike ariko kwishyura umurundo w'amafaranga nababwira ibyavuzwe n'abari baje mu gihugu hano abo baminisitiri barabizi ariko hari aho mwari mwumva bashoje intambara bagira ngo bikemuke ni hehe mwari mwumve rimwe na rimwe n'aba bashinzwe bya tourism aba ba RDB n'abandi keretse iyo nabahamagaye nabyumvise nk'ibyo nkarwana nabo ariko bakagira batyo uwo munsi cyangwa ukurikiye baka hanyuma ariko icyumweru gikurikira uruviri rugashiramo gas igashiramo ukazongeruka nimumbwire ikibazo dufite ni iki aho ngaho Claire ushinzwe RDB n'abandi bari hano give me a hint of what this problem is ndashobora kurangira na meya w'umujyi ari hano nawe umbwire ibintu biraha mwicara mukaba comfortable u Rwanda mwaru erega ntabwo rukiri u Rwanda rwonyine ni u Rwanda rufitanye isano n'ibindi bihugu byinshi naho standards zabo mwebwe izanyu muzizamura ryari kreya nyakubaha chairman ibyo ngira ngo ikibazo cya service delivery kwanza ibyo mvuga nibyo cyangwa si ibyo nibyo cyane nyakubaha wari warabyumvise ntubyumva turabyumva turanabireba turabiganira kunago bikemuka burundu ngo tuvuge ko byarakemutse burundu ikibazo ni iki nyakubaha president ikibazo ni uko nk'uko mwabivuze nago tugira consistency yo gukemura ikibazo kugira ngo twumve ko gukemura ikibazo nago ari igihe gito cyangwa igihe tukabiganiriye gukemura ikibazo biguma kuba umuco cyangwa culture yacu buri gihe kandi nabwo ari amahoteli gusa cyangwa twese nk'abanyarwanda abantu bajya mu mahoteli bakiriya tukwanga serivisi mbi bakumva ko nago ashobora kwishyurwa hari serivisi mbi ariko ntitwemere kwishyura amafaranga ndetse n'abantu banyira za hotel owners of hotels nabo bakabona ko niba ari uri owner hotel ufite hotel ugomba kwanga serivisi mbi ukasaba mukorana nabo ko batanga serivisi nziza n'abanyarwanda bakora akazi kumva ko akazi ni ikintu gifite akamaro ku buzima bwawe niba udakora serivisi nziza ntabwo uzishyurwa ntabwo muzabona abakiriya benshi n'amafaranga menshi muzabona bikagira ingaruka ku buzima bwawe cyangwa n'ubushobozi bwawe cyangwa n'amafaranga n'igihugu bikagera noneho kwangiza izina ry'igihugu nibyo nyakubahwa perezida wa repubulika abantu bakagenda bakavuga ko u Rwanda byose ni byiza keretse serivisi bisaba rero nyakubahwa perezida wa repubulika ko twese yaba abakozi bo muri leta abakiriya bajya mu mahoteli abakozi bo mu mahoteli owner z'aba hoteli twese duhagarare dushyiramo imbaraga nyinshi cyane twange serivisi mbi okay Claire you are right ibyo uvuga nibyo ariko ko tubivuze kenshi ntihagire igihinduka twagira dute
kundi kuko ibyo ibyo byose uvuze nibyo kandi biranavugwa buri munsi ariko kuki nta gihinduka nyakope za republika ni consistency tuvuge ibintu nakutubikurikira buri munsi no consistent actually you are consistent kuko you have consistently very bad service yes ni yo consistency mufite gusa yes mufite umuco mubi uri consistent so tugire dute mwebwe bandi muri hano tugire dute ariko ikiba icyakorwa kuko ibyo byose biriho ariko namwe nta consistency mufite abakwiye ababishinzwe ku buryo bw'umwihariko ngo n'abandi babunganire yo kubikurikirana kubikurikirana mbese wasanga mu by'ukuri umuntu atabujuje ibyangombwa barako mugomba gushyiraho uburyo bubikurikirana bimenya ngo umuntu hari isuku hari iki byose ejo umuntu yakomeza mukambwira funga mujya mu bikora se ariko mwari mwabikora atari uko mbabwiye so consistency uvuga wowe kuki utayifite meaning ndakuvuga wowe nk'umuyobozi ariko nabandi bose nta ufite consistency yibyo ariko kuki mutayigira iyo consistency kugitabaho nyakuba tugomba gushyiramo imbaraga kurusha tukarakara bihagije kugira ngo tubikemure kurakara byiza ariko kurakara nabi byica nyirabyo naho kurakara neza bivuze ngo ntiwemeye iki kintu kandi ugiye kugira icyo gikoraho ibyo nakubwiraga nge nagusuye kabiri gatatu nkwereka ibintu udakora neza kurakara kuzima nuko mbivanamo kukubwira ngo funga nubura ngo funga kugeza igihe uzakorera ibintu bifite urwego biriho ruzima naho mwe ushobora kujyayo ukarakara kereya bakarakara karira tongana ariko wakoze ibyo yakoze ukamusigaho ngaho ukigendera erega agahinda niwe kica undi barakomeza gahabaje bamenyereye kwakira ibyo babahaye byose Meya mwebwe ubu urakara ryari murakoze nyakubahwa chairman ibyo muvuze nibyo koko natwe turabibona ndetse nahagaragara intege nke turi gukosora ubu nuko natwe iyo tugiye muri ubwo bugenzuzi nkuko mubivuze hari standards zigomba kugenderwaho ariko ukabona turazibona nk'aho biri nomo nk'ibisanzwe rwose ntacyo yes sir na makosa twarabibonye kandi turi kubikosora harimo no guhana nibyo kuko utese wahanye bangahe muri cyo mwere gishize wahanye bangahe your excellency nicyo cyemezo dufata wasangaga harimo intege nke hakabaho gutinda gufata nk'ibyo byemezo bihana binakosora ni ikibazo mufite ikibazo kibazo kigiye kuba icy'inkomoko nk'abanyarwanda tugiye kuba abantu gusa bibera mu bintu kapfu bibi ariko ukabana nabyo ubu niko tugiye kumera cyangwa niko turi